Umutoza, pole sana. Ku bitego 7 muratunguwe, mwari mwateguye gukina gute, byabagendekeye bite? Urakoze cyane. Ibitego 7 ni ibitego byinshi cyane. Ntabwo twateganyaga ko badutsinda ibitego bingana gutya, ariko muri réalité y'umupira, ikipe nka Ghana, ikipe ikina igikombe cy'isi itagisiba mu gikombe cy'isi, wenda keretse uyu mwaka itagiyeyo, ikipe idashobora kubura muri Coupe d'Afrique, ni ikipe ikomeye. Jyewe nk'umutoza naje nzi ko ari ikipe ikomeye. Stratégie yari iyo kubabuza gukina. Rero abakinnyi bacu, kubera ko iyo urebye ukurikije vitesse cyangwa se umuvuduko ikipe yari ifite, bananiwe gukurikiza consigne nari nabahaye. Ikindi nanone, mwabonye ko Ghana ntabwo yakinishije imbaraga nyinshi, ahubwo yakinishije mu mutwe. Biriya rero ntabwo ari ibintu bigira muri équipe nationale, ahubwo ni ibintu umukinnyi aba yarize kuva mu bwana bwe, step by step, kugira ngo abashe kugira ubwenge bugeze hariya. Mwabonye ko bafite abakobwa, ba bakobwa tujya tuvuga yuko bashobora kuba bafite n'amahormone y'abagabo. Mwabonye ko ni abakobwa basa benda kumera nk'abagabo. Rero iyo urebye nk'ibitego 2 bya mbere badutsinze, babidutsinze kubera ko abana bagize ubwoba, bagize ubwoba. Même no muri échauffement, abatoza bavuye kubakoresha échauffement bambwiye yuko abana bagize ubwoba cyane muri échauffement, muri vestiaire. Ngerageza kubakaruma, ngerageza kubamotiva, ariko bakigera mu kibuga, nk'ibitego 2 bya mbere babatsinze byari iby'ubwoba. Umuntu yavuga ko birangiye, retour ari ukurangiza umuhango? Ntabwo tuzajya kurangiza umuhango, kuko tuzajya gukina n'ubundi, kuko tugiye kurangiza umuhango badutsinda ibindi bingana kuriya. Tugiye gutegura ku buryo tuzakora ibishoboka byose, tukagerageza kwitwara neza kurusha uko wenda uko twitwaye uyu munsi, kubera ko ikipe twayibonye, twayibonaga ubundi kuri interinete, ubu twayiboneye. Hari icyo tugiye gukora nka staff technique rero kugira ngo tuzagerageze gukina hariya. None umutoza, wowe uvugaga na ikipe ikomeye, bizaguma gutya cyangwa hari ibyo muganira n'ubuyobozi, bizakemuka gute? Ni ikibazo gikomeye, kubera ko contrat zacu ni contrat navuga ngo z'ikiraka, nk'uko mpora mbivuga. Iki inama natanga rero ni ugushyiraho umutoza uhoraho, agakurikirana abakinnyi bose, kandi akagerageza no gukurikirana shampiyona, akajya inama ku buryo umupira wacu udakurira muri équipe nationale, ahubwo ugakurira ugatorezwa mu ma club, kuko murabizi yuko nk'ubu ngubu turi mu gukina n'ikipe ikomeye, yego, ariko mwibuke yuko ubu tumaze, ikipe z'abagore zimaze amezi 5 nta shampiyona ihari. Icyo nacyo ni ikibazo gikomeye. Ubwo rero umutoza w'ikipe y'igihugu agiyeho uhoraho, yajya akora gahunda y'ikipe y'igihugu agendeye no kuri gahunda y'amakompetisiyo ndetse na shampiyona yacu. Sinibaza yuko yajya atanga ibitekerezo kuri federasiyo kugira ngo nibura iyi mikino dukina bajye bareba ukuntu yahura na shampiyona yacu, ntitujye gukina umukino nk'uyu nguyu tumaze, abana bamaze amezi 5 badakora, kuko usanga barabyibushye, usanga umupira wabo warasubiye inyuma. Rero birakwiye yuko hajyaho porogaramu, hajyaho umutoza d'abord, agashyiraho porogaramu ihamye yo kugira ngo bano bana bakurikiranwe, atari ukubahamagara wenda icyumweru kimwe, 2, ngo baze bajye mu ikipe y'igihugu, kuko muri ibyo byumweru 2 ubundi tuba tugomba gukora kuri côté tactique, ariko iyo urebye usanga abakinnyi baje rimwe na rimwe technique iri hasi, rimwe na rimwe physique iri hasi. Ibyo bintu byose rero ntabwo umutoza yabasha kubikoraho mu cyumweru kimwe. None wowe baguha akazi bari bagusabye iki? Ni ugutoza imikino by'ikiraka, ni amasezerano? Kuva niga gutoza ikipe y'igihugu, buri gihe bampa contrat y'umukino ngiye gutoza. N'ubu ngubu rero niko byari bimeze. Ubu ngubu usigaje imikino ingahe? Nsigaje retour y'iyi compétition.